Hariya ngo ntibikunde mama. Ibintu bimeze neza. Rya tsinda ndabona abapaparazzi mwigireyo, abanyamakuru muhagarare ku ruhande rumwe kugira ngo ibyo bintu abantu babe babibona neza uko umuti utangwa. Mbese ni aba bawuzanye ngaha umuti rero. Nimba uri aho ngaho, Venusi, nakubwira iki? Kire wayinywa umunsi umwe. Itegereze neza, niba kire wayinywa umunsi umwe, nakubwira iki? Nta kibazo, biterwa n'uko urwaye. Umuti ntiwabonetse se? DJ, cumbikishiriza aho ngaho turebe Venusiti ko umuti yawubona. Ahubwo noneho ndabona akomeje kuremba. Ndagira nteba ahubwo muramfashe kureba ko umuti uboneka, maze nuboneka muze kuntiza ibiganza bigaba amashyi bikagabana amashyo. Abaganga n'abaturage. Abapaparazzi bari kujya mu nzira, ntabwo mbyifuza rwose. Ndagira ngo nsabe abanyamakuru. Nabwo umuti nturaboneka se? Kandi ibi ni iki? Ibi ni iki? Ndagira ngo bo noneho ndagira ngo duhagarare mu buryo mbitekereje, kuko umurwayi ukeneye umuti, iyo uje ukamujya imbere, buriya yarembye yanahuhuka, eh? Ndagira ngo mwiyeranje mwahagarara gutya. Burya iyo umuntu yagutanze gufata nimero, ntushobora kumujya imbere, kirazira. Noneho ndagira ngo abahagaze kuri uru ruhande mwese mutonde umurongo ahangaha, niyo nimero yanyu musiga. Umuntu iyo yagutanze gufata nimero, nta by'ikimenyane kiba kwa muganga, apfa kuba arembye gusa. Ahangaha, hanyuma iyi nzira nyibone. Protokole wanyu uko yabikora kose, nkeneye iyi nzira kugira ngo umuti ntuze gutinda mu nzira. Aha, ah. Kimbagira we! Ariko ubundi niko abanyamakuru mwigira inyuma, mwigira inyuma rwose, mwigira inyuma. Maze musaza we, reka mbabwire, mwahoze muvuga ngo ni intarumikwa. Abasomyi b'urusaku. Ngaho mutange iyi nzira. Mwahoze muvuga ngo Venusiti ngo ni intarumikwa, mbonye umuntu hariya w'intarumikwa ahubwo. Sinzi uyu muti, ariko ugomba gutangwa tu. Wasirika wagira gute, turawutanga umuntu akiri, turawutanga rwose. Ati umurwayi agomba kuba ahagaze gutya yategereje ngo. Ndagira ngo abanyamakuru, abapaparazzi, abafotora, umva kado uwo ndavuga, umunyamakuru ukiri muto nigire hano ho mpagaze. Aha mpagaze niho nshaka kuhagarara nawe. Urabona uko musaza we yabigenje, wabibonye? Bivuge ngo umuti nubwo uje, umuti wabonetse uko mbibona yewe, ariko biragaragara neza mbonye Venuste itakize. Noneho Venuste ndagira ngo ararangaye amaso aha ngaha arebe niba umuti wabonetse. Ndagira ngo umusaza we, intambwe imwe gusa irahagije yonyine, imwe gusa. Okay, ko mbona amaboko ameze nk'akubiranyije se? Ndagira ntebe ahubwo, ndagira nte nta no kumusuhuza ntibinemewe. Ariko mwuka byara Venuste, tambuka, tambuka, maze ni ibyawe, ibisigaye ni ibyawe. Sinzi uko ubigenza, niba pare wawe hari inama kugira ngo uriya muti uboneke, nanjye simbizi. Ndagira ngo muhagarare mu ruhande rumwe, abafotoza za telefone, kugira ngo kameramani nawe ati nanjye ngomba kubatondeka neza uburyo, ariko nkeneye kureba njyewe ukuntu umuti Venuste ari bubutahane. Ko musaza we mbona agize atya, ukamumukura mu nzara. Azi gutanga bitugu kwaha, ntikivuga ko ari ruswa. Ati: "Reka mbanze ngusuhuze, nanagukurure wigire hino, nibura ndebe yuko umuti nawubona." Ati: "Ariko muraho neza?" Icyo ni igiki? Umuhereza niyo. Hari ikintu mubonye amupfumbatije? Hari icyo mubonye? Ati ukuboko kwa wiwe. Aramushimiye. Ati: Aya. "Ariko mushiki wanjye mwiza, bo mfatira mbanze nkwereke hano Venusi." Ati: "Venusi ngaho." Noneho nigiyeyo intambwe yanjye imwe, nsubira inyuma. Aya rero. Asigaye mundebere ko akiradi yakize. Amashyi menshi rero. Ayo mashyi rwose. Ati: "Komeza rwose ukanda akari." Ati: "Naha nari ndwaye, naha ngaha, naha aho." None se maze mumfashe kureba ibikurikiraho, meze nk'aho mpagaze mu ruhande. Zamura ukuboko, zamura ukuboko hejuru. Muntize amaso nyongere kuyo mfite, mundebere icyo Zamura Venuste aza hejuru gukora. cyane. Azamuye ikiganza cy'ibumoso n'urutoki rwa musumba zose, ndabarebera. Arimo aramwambika ngo iki? Ayishyizemo neza impeta ya fiançailles. Iriya niko bayita, abatari bayizi, ndavuga nk'uwagiye nijoro utaramamagaye ngo mbivuge. Venusi itarareba, ati: "N'uru rurabyo rwiza ruragukwiriye, mukobwa mwiza." Amuhaye impano nziza isa na rwa rurabyo rwiza yaramuhaye. Kameramani ati: "Mwegerane muyifate neza, maze urwo rwibutso ntiruzabure mu rugo rwanyu." Abapaparazi mwese mwese mwese, mufotore, mwandike inkuru, nta kibazo. Nababwira iki? Bajya kwifotoza bagaca bugufi bakajya, mwabibonye. Ariko mukomeze mwitegereze murebe aha. Ati: "Mbese niki gikurikiyeho? Bahu mundebere neza kirane, murandebere, murandebere." Ndabona ni isaha nziza cyane. Umukobwa ati: "Zana ukuboko." Niba ari ukw'ibumoso bayambikaho, ko mbona ashyira ku kw'iburyo di? Arabihinduye. Iyi saha nziza nziza, muze kundebera umusore uyambaye ahangaha, mpite mugurira akantu ge. Mumundebere, nurangiza wereke abatabibonye bari inyuma y'abandi. Zamura neza babirebe, ni filime, sinzi, ntabwo ndebe neza. Ayo mashyi rero mwakabaye muyongera niba nta shayo mufite. N'uwagiye nimugoroba yakome, nta kibazo. Aha ngaha ni umunsi wa Venusi na Emeline. Ntureba aha, sinzi uwihirwe niba hari icyo avuga. Ndabona hari umwegera, ati: "Nanjye mpagaze aha ngaha." Areba uko wagenza Venusi, impano nziza nziza. Ziriya mpano zimeze nk'aho ari kimwe, ariko zitatse mu buryo butandukanye. Abantu umwe yakoreye aha ngaha, undi akoreye iriya, ibintu birasa. Mwewe nta kintu, nta kintu ubona nyine, birimo ibyiza gusa. Aha noneho iyo birangiye, Venusiti aramufata ukuboko se aze kumwereka umusaza. Niko Venusi, mwigireyo ndebe igikurikiyeho di. Ubundi jyewe nzi ko umukobwa aramujyanye harya, bicaye hehe? Bahashake nabo, uzi ibintu byose nabireba. Namwe nimuhashake, nimuhashake. Kande mpagaze he bahu? Mbe ndahangaha. Abapaparazi mufate umurongo umwe, n'abanyamakuru bigenga n'abaza kampani, mwese mufotore, nta tegeko ribahana, ariko mu murongo umwe neza. None se muzehe? Ngaho noneho ibyo ari byo byose, Pasiteri Muguruza. Ndakumva. Ngira ngo umusaza bagiye bamugera imbere, aravuga ati: "Data, ngaha mpagaze na Venusiti nguyu." Ariko wowe wandebeye, Venusi yaba yasekera? Ntabwo narebye neza, reka ndebe. Yasetse na muzitse, ntureba? Aramwenyuye, atari ariko buriya ubwo ntari nabona amenyo yo ku ruhande, wasanga hari icyo ese wowe waseka uhagaze. Mbariza pasiteri niba ibintu bimeze neza, dukomeze n'izindi Pasiteri. gahunda. Ibintu bimeze neza. Shimi, ikibazo bambajije sinabasha kugisubiza, Ariko ni uko mu burenganzira bwo kugisubiza. Rwose ngo bimeze neza rwose. Okay. Ngo bimeze neza. Yemeye. Yemeye rwose. Noneho ubwo yemeye, reka nere kubavuna muhaguruka Rwose. Ngo avuge ngo nguyu, ngo mukazana, ngo mwasabye, ngo nguyu. Turabizi yuko Babirangije kare. Venusi Babibonye. yabihamije. Babirangije Noneho reka kare. dusabe umukobwa abanze amwerekane mu muryango, na za mpano bageneye abasaza bazibahe, hanyuma noneho mbabwire ibikurikira. Abanyamakuru nabashimye, muhagaze mu ruhande rumwe. Ahasigaye namwe mukomeze mwirebere. Aba ba bandi bafite impano mube hafi, abafite ingori, abafite inshyimbo, abafite Mundekere umwanya. Bageze. Uraho muhungu mwiza, mbese niwe mukobwa yambwiraga? Umusaza ndabona begeranye neza, bamwambitse ingofero nziza iriho n'amabara meza, bati: "Data, ndagushimira ko wandeze neza kandi ukaba warantoje imico myiza. Uyu ni umuhungu nkuzaniye rero, ni umukwe wawe, umushime." Mwadutije amashyi. Amashyi menshi, amashyi menshi. Ndabona bamuhaye n'inshyimbo, bati: "Nugera n'ahazamuka ntugahure n'ubunyerere, ujye uyishinga hasi utambuke," bati izagufasha mu rugendo rwawe kuko ugeze mu zabukuru. Umusaza ndabona arambuye ikoti, agize atya, kereka uri kundeba niwe wamenya ibyo ari byo. Ahereje umusaza mugenzi we ati: "Mfasha mbanze ndebe aba bana uko mbagenza." Ati: "Mukobwa mwiza, rwose iyi mpano ibashimishe, ibagwe ku ndiba y'umutima." Umusaza azi kwifotoza, mwamubonye? Ubwo niba uzi ko waba yagiye atyo, niba uzi ko waba yagiye, abandi basigaye bafate neza, batoze imico ya gikristo, bazakwereka ibyiza nk'ibi. Iyo foto y'urwibutso ntikabure mu bukwe bwanyu. Baratambuka, umukecuru yari yiyicariye avuga ati: "Reka ndebe uko bimeze, umukobwa wanjye noneho si ubwiza urasa na bike." Uyu ni umukwe utuzaniye. Uraho umuhungu mwiza. Oh, muzagira urugo ruhire. Umukecuru aravuga neza, ewe. Bati: "Mukecuru rero, nubwo twaje ntabwo hari icyo twaguteguriye." Ndabona ubongorera, niba babwira bati: "Birakorwa gutya, birakorwa gutya," hari icyo bateguriye umukecuru. Mama w'uwihirwe arareba, aritegereza, umuhungu ni mwiza. Bati mubyeyi mwiza, bati mubyeyi mwiza, warakoze warakoze. Ndabona bafite urugori rw'amabara meza meza. Umukobwa akuraho akopfunyitsemo yitonze. Ndagira ngo bakomeze bababe hafi. Amwambuye urugori yari afite, ati mama uru nguru ujye urwambara uri mu rugo, uru narwo ujye uruzindukana, warakoze kundera neza unoza imico ya gikristo. Niba ari urugori gusa ntabwo nari nzi ibyo bateguye, ariko barakomeje barahagara. Mundebere icyo ni iki? Ni agaseke keza keza keza, igiseke cy'amabara meza. Bati warakoze mubyeyi mwiza. Ayo ni amashyi mwumva, ayo mashyi nayo mwumva ahawe umukecuru wareze neza Uwihirwe Merine. Ati ariko nanjye mube muretse kugenda, hari icyo nabateguriye bana banjye, muzagire urugo ruhire. Muzagira urugo ruhire. Nahoze numva bavuga ko hari undi mukecuru, abakecuru hari ni babiri, Uwihirwe uwa kabiri niwe umuzi. Umukecuru n'umwe, hasigaye nyirasenge. Ariko ndagira ngo tukiraha ndagira ngo nsabe mube muhagaze aha ngaha, noneho mwebwe musubire mu byicaro byanyu kugira ngo ibintu tubikore neza mu buryo bwanjye. Ndabashimiye ko mubyemeye. Mwe musubire mu byicaro byanyu aho muri bube mubagaragiye, aho mugomba kuba mubagaragiye, noneho ibindi tubikore mu buryo bwanjye. Hari abasigaye ku ruhande rw'umukobwa, ariko babe bihanganye nabo baraje bagerweho. Ndagira ngo mubanze mujye ku ruhande rw'umuryango w'umuhungu, hanyuma ibindi ndabibabwira uko bikurikira. Ndagira ngo dusabe nyirasenge w'Uwihirwe atambuke abasange hano. Yicaye he? Inyuma? N'uyu wicaye imbere? Muhindukire, dore ngo uyu nyirasenge wamutoje imico myiza. Uraho umukobwa mwiza, uraho neza, noneho si ubwiza. Ati dore nguyu umukwe mbazaniye, uraho umuhungu mwiza. Umuhungu nataka urubavu rwakize, wakize ndakurahiye. Iyo foto muyifate ariko muri kumwe n'Uwihirwe, atarimo ntabwo iyo foto yaba imeze neza. Bati twakugeneye impano nziza, muyihindukize. Aha, izo foto ntizikabure mu mateka y'ubuzima bwanyu. Nyirasenge ati mfite ibahasha, ati mukobwa mwiza nimwakire, nimwakire. Aramwenyura. Ndagira ngo umuntu bari inyuma yigire inyuma intambwe imwe, ariko iriya foto babanze bayifate. Uwihirwe afite bakuru be babiri, ndagira ngo aho bari mwicaye ahagana he? Ntabwo mbareba. Naba baje aba ngaba bari kumwe nanjye, murampaho izo mpano, murampaho nanjye. Ndagira ngo twigire inyuma gato. Njyewe ntabwo nzi abangaba bakuru b'Uwihirwe ubanza uwo ari we, ariko ndagira ngo nsabe ufite impano Uwihirwe na Venuste bateguriye bakuru b'Uwihirwe abe hafi. Mutambutse izo mpano. Uraho neza muramu wacu mwiza, ahise anamwenyura. Uraho neza Uwihi, wari warabitubwiye, wagira ngo ni amashyengo. Uwa mbere ndabona bamuhaye impano nziza y'amabara meza isa n'imyenda yambaye, ngira ngo bari babanje kubitekerezaho. Ati nimuyakire rwose, mwarakoze, mwamureze neza, imico mwamutoje turayishima. Nawe ntabwo yaviramo aho, ati mundebere niki? Ati nanjye ntabwo nazi aho. Uru rwandiko rurimo hano mugende murusome mwitonze, ruzabafasha mu myubakire yanyu. Ntabwo nzi ibyo ari kuvuga, ariko ndabona mwenyura. Uwihi yo aramwongoreye, murabibonye? Ibyo byo mbivuze naba nkubeshye, kuko mwongoreye gake ntabwo nabyumvise. Bamuhaye impano nziza yanditseho ngo iki? Iriho imodoka, ishobora kuba irimo na sheke, ntawamenya, niba bazi icyo bashyizemo. Iyo foto y'urwibutso, ati mube muretse akoko ndakumvise, mube muretse. Ati nimwakire, nimugerayo musome uru rwandiko nanjye nabandikiye, kandi muzagira urugo ruhire. Turabishimiye, turabishimiye. Hari undi mwana wazanye na Venuste uri butange impano, ndabona ndeba cyane, nibaguha umwanya utambuke. Buriya rero ahantu mpagaze keretse undebeye ukamenya ngo ni iki kiri imbere, mundebere neza ni iki? Ni ifoto nziza nziza, ariko keretse iyo mumpa nk'umwanya nibura nkegeraho, uretse wa munyamakuru we nawe urabuza ndebe. Hasi handitseho Habakurama, nibyo handitseho Habakurama. Hejuru handitseho ngo iki? Ikaze mu muryango wa Pasiteri. Ni ikaze mu muryango wa Pasiteri Habakurama. Noneho hariho Venuste, hakabaho na Emeline. Noneho mwebwe muzamure hejuru mubereke neza, barebe n'abandi bose mubereke. Ayo mashyi menshi mwatambutse, ayo mashyi muyongere rwose. Foto nziza cyane. Ndagira ngo Venuste noneho ufite uburenganzira busesuye bwo kuba wamutambagiza hariya mu muryango waje ukugaragiye, ariko ducunguze uburyo umwete. Ndagira ngo Venusi, ndagira ngo noneho aba bantu bose mwabasuhuje, njyewe uko nabibonye, ariko ndagira ngo dutumire. Dutumire mukecuru uriya aze nawe abasuhuza. Ndabona ahantu yicaye n'ahantu mwanyura ntabwo nzi neza. Aha umushumba aradufashije, kameramani yigira inyuma, mugenda mumusanga musuhuze uriya muke ati ndacyakomeye, urabona hari akabando nitwaje. Mumusuhuze neza. Uwi we waba we wari warabitubwiye none koko inkuru ni impamo. Uraho muhungu mwiza, mundebere yabandikiye urwandiko rwiza, arabandikira aravuga ati nimugerayo uru rwandiko murusome neza mwitonze, harimo impanuro n'inyigisho nziza zigomba kubafasha muri uru rugendo rwanyu mutangiye. Ngira ngo niba iyo gahunda yari isojwe, ndagira ngo nsabe mwigire inyuma, nsabe abandi mwigire inyuma, nsigarane pare na marene n'abo bagaragiye. Murakoze kubyemera. Tambuka Venuse, niba uhera kwa Habakurama, niba uhera hehe, niba utangirira iburyo, niba utangirira ibumoso, utembereze uwihirwe mu muryango waje ukugaragiye, nabo ayo mashyi bakomeze bayakome, bayongere n'impundu zivuge, icyabazinduye baraba bagize gute? Tambuka ne, tambuka, tambuka, tambuka. Nanjye ndakomeye. Yego di, ariko nubwo uyigije hariya ngira ngo uri buze kongera ukayigarura inyuma. Muze uraho mukazana mwiza, uraho neza, ni wowe batubwiraga, umuhungu wanjye abikoze rwose. Ndabona utyo utyo. Ndagira ngo abantu batwaje uwihirwe impano bose bajye hano. Abantu batwaje uwihirwe impano ari butange hariya, mube muri hano hafi, sinze kubahamagara ngo mbakure kure. Aha nanjye njyaho nitegeye neza. Uraho neza muhungu wanjye, komera komera, ndabona wakize. Noneho bageze kuri Habakurama. Mukazana yaratojwe bavandi. Uraho mukazana mwiza, uraho neza, urakaza neza, ese ashimwe. Ariko umuntu utarakoze yewe rwose ntakemera n'imyaka yose nawe afite, ariko ibintu bikagenda neza. Bamuteguriye ingofero nziza, ati Habakurama warakoze, uyu muhungu wamutoje neza, iyo ataba wowe simba naramubonye, kuko aba yaragiye akajya. Ayo mashyi menshi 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 menshi. Muhungu yatojwe gikristo rwose. Maze rero urabona ko gikomeye, ariko nugera mu zabukuru iyi nshyimbo ukagera ahazamuka mu bunyerere, ujye uyicumba cyangwa ugeze n'ahamanuka, ariko ntuzanyerere ngo ugere ukoze urubavu ku butaka, kandi twarakugeneye inshyimbo nziza. Habakurama ati uru rwandiko murwitegereze, ni Habakurama urutanze, muze kurusoma mwitonze. Noneho aragiye aramusuhuje ati muhungu wanjye komera komera, uri umugabo sha, uri umugabo rwose. Mukazana yaratora, uraho mukazana mwiza, uraho neza. Ati Yesu ashimwe, urakaza neza, turakwishimiye, turabashyigikiye bana bacu, uraho urakomeye, urakaza neza. Ndebe Iby'umukazana yageneye nyirabukwe. Urugori rwiza rwiza rw'amabara meza, urugori rwiza cyane. Ati maze rero, ati wabibonye, umukazana yaratojwe ni ukuri. Ayo mashyi menshi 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 muyongere, menshi menshi. Ariko abakecuru ahari ari babiri, amugeneye n'igiseke cyiza cy'amabara meza. Nyuma yo kumuha rwa rugori ati egeraho mwana wa iyi foto rwo. Ati nanjye nakugeneye impano nziza nziza nziza, nimwakire. Venuste arareba ati by'abakazana na ba nyirabukwe, nanjye reka nihere ijisho, ameze nkanjye uko mbireba ukuntu aramuhagurukije. Ibyo ari byo byose hari undi mukecuru utari uyu nguyu bagomba guha impano nawe. Umukobwa yaratojwe kweli. Ati njye ndagenda mfukamye niyo amavi yahinduka nk'ay'ihene, Venuste azayomora. Ni ukuri. Ati twabageneye urugori rwiza, mwarakoze kutubyarira umuhungu, iyo ataba mwebwe dore ntabwo Venuste mba mubonye. Nureba arabanza agapima neza, aramwenyura neza neza neza. Aha, iyo foto nziza nziza, abantu bazi no kwifotoza kweli. Bashiki ba Venuste bari he? Ntabwo nzi ahantu bicaye. Bashiki ba Venuste babiri na nyirasenge. Nyirasenge yicaye he? Ari he? Nyirasenge yaje. Noneho ndagira ngo muhindukire muze hano.